magadari na nagorwa mane ari kubuko ni ikindi kinasiga ye baba magadari nawe mana ya bana ba keri kanama mwana wa ndagusaba imbabazi ko bwo muhungu wanje magorwa nakundi yarambwiraga akambwira gahinda ke nakundi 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 byagenda reka mbasabe bana banje mumbwira akantu kamwe ku kandi kamwe ku kandi kamwe ku kandi kuko ubundi mwajyaga mubimbwira hagira ngo urimura muhimbira nkagira ngo urashaka guhamaho ikigali kuko narebaga nawe warahindutse ega ndo umuntu mukuru mama rero mumbwire kamwe ku kandi kuko mama magorwa yarahindutse ariko si ibi ni ibiki buriya ntibamuhumanyije koko kandi birabagira mama yasinze ataha yasinze atahana abakobwa agira ate atahana abakobwa mu inzu cyane tekereza umudatinya kuzana umugore mu rugo harimo n'undi mugore mu rugo mu inzu magorwa magorwa nashyingiwe si we ni wo bikora abakwiyorobekaho ese burya twigira injya katubyite ko ubuse twabyitanga iki aba yivuga ibigwi ariko se ikibazo rero mwabimbwiraga ariko iyi telefone ndebyemo biriya bintu birimo binyeretse ko ni ukuri byo murimo mumbwira byose ahubwo si ubu uyu mwana wanjye ariko ibintu yakora imbere mu maso yawe ndagusaba imbabazi ntushaka kureka oya nta kibazo nta kibazo urakoze ko mbabarira mama ibyiza ngo ngende abona bitoroshye ishobora kuzatuma ntashaka oya oya reka mubwire ikibazo nuko nta muntu wigeze abaganiriza uwo ni nacyo kintu cyanzanye ahubwo se mwana wanjye kera uzihangana ko nzatinda hano kugira ngo ibi bintu byose nta kibazo njye ni karibu urisanga naje ngira ngo wenda ndarara buke ngende ariko ndabona ibintu byanjye byarameze ahubwo ubu dufite agahenge ku buhari ariko ibintu bishyashya ahubwo njye nakoze nageze Ee mama amasaha yamfashe rero reka mbanze nje mu kazi turavugana neza n'intaha naho ubundi bya magorwa byo ewana nibirebe reka mbanze nje kwiga kuba witonze cyane we shanje yabari nashize na telefone mama wacu igira ngo mbanje kwitegura ba namu ayo kumurasa cyane turasa cyane kabisa kiriya beza mutambukire kwishima tubaye iki bakiriya karoti nangahe karoti eshatu ni 200 ntabwo duhenda ibintu byarabuze washyizeho yindi se oya ni ukuri byarahenze shuka ibintu byarahenze kabisa nguhaye neza dore nguhaye na karoti nini gusune nagombaga kuguta twonyine wenda shyiraho gatoya ikinge kigisigara ikinini gisigara ni nguhu dutoya ariko umwe twinshi nyine akira kiriya uzagaruka dore nguhaye neza ibintu byawe se ko mbona ngiye kubihananura wibimanu nabigufashamo tubaye iki kindi nangahe sino pavuro ni 100 yonyine se nkandi shaka pavuro zarabonetse zarabuze ibintu byarabuze kandi ejo narayiguze kuri se ya se nkandi ngira ndo ayifite kundi wa mama tukakongeza n'udusereri we ntugire ikibazo kugira ngo uzanagaruke akira Shacho nzi cyo magorwa none ndamutwiki. Urugo rwero rahiye pe. Ase uni ko magorwa ni ndaje ubundi ra mudaje. Eh. Sha ya hozo wa. Sana amore kare gire ke ya. Nibitunguru. Inyanya. Sugwe ni inyanya. Oya. Dufite n'amashaza adahenze.
n'imiteja ni twiza do aya yihure yihure akene ngo amukire urusenda se urusenda nabwo ruhari ni senkani n'azo go rusenda wenda ngo nangahe senkani rumwe girange nye nija yewe ngo baseka ngo eshatu zijana oya menye ni menye zijana ba boss banyica tsanzwe nzigo yeso we ba boss nago bari bukwice n'ukuri wagize gutya se aka ni inyongezo zagaruke ntuzajya ujya handi ujye uzungurire nta n'ikindi tuguhase hari ikindi ucuruza se ucuruza n'imbuto hari inyuma imbuto se ko numva bose nazo yana nta n'uduceri na duke se waba usaguye ukajya kungurira n'akantu n'akamwe kuri ubuto ko bose n'undi jya nkunda gupyeta ufite inanasi inanasi nazo zifite nziza n'amaronji cyane byose birahari nanga ironji ironji ni 200 yonyine kiro ni 1000 mbwira kode yawe nkwishyure ni 15 9 10 amazina ni Mukarukundo yego rwose ntabwo wibeshye yaje reba kuri telefone yaje ariko nayumvishe sawa ndaga urakoze uzagaruke Kafuka. Ah. Wazo. Yeah. Kubona sha. Ndabinsi myinshi. Cyane. Kigali rakwakije. Nawe ndabona nacyuwa. Reka reka. Sinegera se n'utuzi. Wazanye umugore gutera inda. Reka reka. Ashaka. Ahuje ubu n'ibyo mugisi kwigije se mwana ise saha kukuvugishije ukuri. Ubaka kanyu pfuye ukora bya bindi. Urambwira ngo umujyi unyigishije we wa wunanzemo cyangwa nuko tuba twibereye mu bipangu mu mino byawe mwana ubusa mfa n'abatipe bahari hakurya ubu ngubu nyuma haze kuzana niba utwite niba navuganya kubahwa mugabo we niba ukorera abantu bashonje nge boss afite ikintu bita umufungo boss se natwe tuba twariye mwana ako boss wangira munsi wese ari wanywa amavuta urakamo kunywa amavuta uro kwiyahuza amazi gusa reka kurya twe ntago banza ufate hano mutere inkuru ibyo kuba ufite inda na kamibe nta kindi kirimo reka reka shadagasa shono kwe nari ngukombeye pe kusihangane kuba nabwijeje inyuma horoje petit frere oyawe ngona petit frere wawe ariko muragira ngo mufatanye se yajyanye urufunguzo nese kuba yarujyanye ibyo birandeba kwa kwa ruzi uko ndibuze wagombaga kumubwira agasiga urufunguzo niwe wiwaho ariko kombaniriwe ku kazi nawe yiriwe mu rugo ajyanye akumura nari ngukumbuye wa ase n'ubwo wanamubira ari bukuntu wigize araje kandi uyu munsi ngaho nde kuranye nese ko mbona wabiremereje uyu munsi ntabwo ari butahe none urekana nakubwiye niba ushaka kugira gutyo ngo tujye dushwana buri munsi uriya mugabo wanjye ngiye no kumwica ariko waba utagira isoni ntabwo nabyihererana bino bintu kungira urukundo ruramvuna kandi uriya munigabo nta n'icyo akumare nta n'ikintu anandusha reba ukuntu nsigaye meze wowe ufite icyo murusha se ko mpagaze hanze nture ko mpagaze hanze nawe z'inyuma yo kaza afungura ni umukozi wawe se kaza afungura ase ubona tutaberanishe re ako bose ko najya mubona ko nyine uzaze kundeba uzamubona ese ajye bahagana ubu nzagende mu bwenga za kure mbonye turutse hari aha kurya bahagana hayi dore mu bipango hano hirya mu bose wawe Shaba bose baba bavuga ko ari inyatsi. Nawe inkuru yaje ushaka kuza gutinda. Wambwiye vuba ko nifite ishyuye. Mfite inkuru iryoshye wa mugabo. Mfite bose hariye. Kugurira bombe 10 n'iyimbwira neza. Shagira fora. Cyaba karya rugo bana kigenda ni iki? Urabona umuntu ufite ubwanwa ungana gucya nkwe bombo yica. Cyose cyaba karya rugo. Urusigaye uri bose none utaye wa. Nese ubwo umuntu w'umugabo uravuga ngo urangura bombo yica. Ya birashaje. Akushobora gukoresha ubwonko ko batabusorera. Ugeze ubona baza gukomanga bishyuza gukoresha ubwonko. Eh?
kujumga ngura ngura bombo yicu zabujyana mu igaraje baburovize mbona mu ncuti mfite ikigari nzagukura cyane amahirwe sinayapfura nawe maze nanye ndaga gukura niyo mpamvu ntigeze ntungana nimero yawe heze cyagiye kigera kuri mumu numero yange z'ubundi urayitunga nkumari nzarasi kireka n'inkusi n'ikirayo kugura umuntu ukizamiye ibya bombo tubyorere nera nera yaho tugende nibyo ngibyo ubundi n'icyo bavana arababasa babasaba nese mu rugo biragenda fresh cyangwangira no kuvanga ibintu vanga ibintu gute se nyine ninge wabyikizemo bintu byanyu umuza nze no mu rugo fungura mane dure nawe yarakaye akareka yarekana ni nkamo nge nako nafungure nka fungura mane ino mbe wanzanya no kunukesha se ngo ndo mukaba mane ino mbe binje nkubwira nkunda mane nyine wanzanya no so bintu numbe bari mutoye so ushaka gusenya no kugwa mane bisu umwana si numukecuru ngenda mukunda mwimfatanya mwembe ariko se ubundi nawe asoke kuva mane mwimfatanya mwimfatanya ngenda mukunda nubwo ndutanya nakubaguka ngenda mukunda mane nakubaga ariko ibintu byo kuzana abagore mane niba baranakuncumise ubundi nguyu nguyu abavuye niba baranakuncumise niba ariko arakagabo kakuneje nimba ariko arakagabo kakuneje ngiye nakuburiza irenge mane tuza mane ntabwo kazi no kuvuga ngo bagoye tuza wa petit frère mane asa ubundi wampasha Nwa mfasha mu rukundo rwanje ba. Aho bigeze reka nije. Mukundane hanze. Mukundane hanze ngira rukunguza nabana. Rukunguza nabana. Asubwa tujimane se shiri ugihe man. Basi tuza wa. Tuza basi mubwi. Fikara kagabuka uratuma nzagahe mukira. Nawe ugiye gutuma ngahe mukira. Ndekura ariko. Basi tuza mubwi. Petit frère sone ibintu yigize. Nje arande hano twajya kandi tukamera neza turi kumwe. Nizera wana. Ase wagiye wishimye. Sumva ngo kuzenda bizana. Ndagukunda. Eh, nayigiye kukubwira. Mhm. Ariko rero ndimo ndatinda kandi bantumye guha. Ndaze kuri mu boss none nawe uri inegera. Eh? Ukwita inegera bimari. Ndakuza. Inegera se inegera nategewe. Umva nkubwire. Reka dutandukane wowe uzaza unsure. Nufite iyi nkuru. Zana gutama kantu. Noneho kuva. Simeze ko mu rugo haza. Uvuze yambarira tububwa. Dore mu rugo ntihari aha kurya. Hara kuri cya gipangu cy'ubururu. Cyampaye. Ni wawe se? Eh, jamukazi jamukazi. Tanda te. Jamukazi. Sawa man. Ariko je woni nzasa. Eh, abona ari. Ako suko kwa Magorwa hari ntambara zidashira. Wanga yabameze neza ra. Kumva cha kumuhamagara. Kamuhamagaye numve. Hello? Mako bite? Bite? Ko numva sitameze neza. Ubwo wa mugabo wawe mwongeye muraserera. Urugereze? Kwani vene se ko ndi mu rugo ubundi waje kundeba. Kandi nawe utaza uri. Nese ubwo ubundi uguma mu rugo cyangwa none yakuzaniye abandi bagabona none. Yagutangije na mama wawe. Mwagu kubita kubera wese. Wakwihanganye ugashaka ukuntu uza kundeba tukabonana tukabimbwira. Nese ibya divorce mama wawe yarabyanze. Umva cyangwa reka nkwereke uko tubigenza. Wowe mbwira ahantu uri njye mpite mpa gusanga none aha nta kibazo. Eh ndahibuka. Okay, nta kibazo reka nze. Sawa.
Imana ni nziza. Dore umuntu ashakaga no kugukeriya. Keriya umpobye. Keriya nshaka kubona umwana wanjye please. Mfashe. Ase keriya, keriya. Magorwa.